Nabaturage mu njyonye myumba wa karere ka Rovu basabira utabera uwo mvukiye Celestin watemwe n'umuhungu we ngo amujyoza kumwima umunane. Kibaye rimwe wakubisha umupanga rimwe. Abarimbanuka burya wanakibaza ubonye uko ururaso ruri kuvirirana. Ufasha ubwa kabiri wongera kubita. Ubwa gatatu birababaje cyane. Nanjye byambabaje. Amahano akomeye umubyeyi ni umukindu gikomeye. Reba amaraso gabari kuva gonyine. Ubwo ikiyiko wakigaruza cy'amaraso wakigaruza ryari umugabo ari gusaba imbabazi ukagumyukana tema cyembonye birenze yamusabaga imbabazi akazi mwima n'igihe cyarageze aratambika ngo yijyanye kuri polisi ageze ahandu mu rugo arongera aragaruka aravuga ngo ubundi reka nze ngwice ngo bamvunge banamvunze araza mushyiraho umupanga arangije aramubwira ndi mbese koko unagiye kunyicira nuko ubwo bigaze nyuma niho abantu bahise bazaba muturuka inyuma na gwa mupanga bahita bamufata baragumwaka mutekano nawe yaramaze kuhagera kubera ko mutekano atuye kure ndabwo yahise ahagera ko kanya yahise ahagera asanga abandi bamufashe nanjye naje ndi kubisanga mu mayira bari kumbwira ati wanyu papa wawe cyangwa baramutemye musaza we ngaramutemye ndavuga ati ubwo buriya muri kubeshya buriya nti ndabyemera mbigereye nuko ndazamuka ngeze aha ngaha zanga kuko yanatemye vye bagiye no kwa muganga abo baturage bakomeza bavuga ko ngo umuntu yamutemesheje wari wirwanye na nyina ubwo yari yagiye guhinga ngo maze mu gutaha yagira mu gasantiri ka Kabiza ngo akaba umwaka amubwira ko nta mugore ugendana umuhoro ngo umeze yagira mu rugaga ahita yutemesha se ibishimangirwa na nyina umubyara uwo tumwizere njyewe namusanze ku Kabiza hamuzana yasinze kugera hano kugira ngo agwane na se niko gufata gucyo umupanga aragumukubita ariko umupanga nanagwirwanye mu murima musanze ku Kabiza niriwe mu murima arawumvasha ati mama tutahe tugende bona ndamugora ufataga umupanga nanjye ndi turamanuka tugeze mu rugo n'icyo kibazo cyabaye nanone kandi abaturage bavuga ko ngari ubugira kenshi uwo tumwizire Gilbert agerageza gutema se ari nawo bahera basoma inzego z'ubuyobozi ko ngo zamukurikirana ngo maze yamwe n'icyaha ngo agahanwa nk'uko amategeko abiteganya bazamuhane rwose ejo agarutse yatema na mugore we ejo yagaruka nawe agatema na mukazana we n'abaturage n'umwana yakinira mu mbuga ye yamwangiriza itebura akagira ute akamutema abigize se kuri yasi ari umwana wawe ari ndacyo muhuriye ari urutomati rwego yibye mbabarire agatema hoya bazamuhane ngaba numva yuko rero tutizimbye mu magambo ko ya bamuhana yakaryozwa ikosa yakoze mu butumwa bwo fingura nziza Faustin umunyabanga nshingabikorwa w'umunyabanga nyumba yandikiye BTN TV bwagiraga buti uriya musore watemye sugutwi amuziza ko atamuhaye mugabane umunani ntabwo byahishiriwe abaturanyi baratabaje ku bufatanye bw'ubuyobozi na polisi yarafashwe ashyikirizwa ribu ndetse umubyeyi yavurijwe ku kigo nderabuzima cya Kigufi ubari mu rugo mu byifuzo by'abaturage ngo nuko inzego z'ubuyobozi zakurikirana uwo musore ngo maze yamwe n'icyaha ngo agahanwa nk'uko amategeko abiteganya Jacques Tuishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ni bamwe mu borozi b'inzuki bo mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Ngoma mu murenge wa Ngoma bavuga ko bakomeje guterwa ibihombo no kuba leta itari kubegera kugira ngo bashobore kuba bakororeza inzuki zireke gupfa nk'uko bamwe mu twaganire babidutangarije ikibazo ni ikijyanye n'ubworozi bw'inzuki tutakorerwa ubuvugizi ngo nibura abantu bikora ku giti cyabo bubashe kuba bwaduteza imbere uburyo bwo kubona amasoko uburyo bw'ubumenyi n'ibindi bikoresho ibihombo nk'ubu tujya dupfusha inzuki mu buryo budasobanutse uretse ko twigeze kujya mu mahugurwa ashinzwe kurwanya ibiza ubwo tuvuga ibibazo duhora nabyo uburyo bwo kuzanga amazi yo tunywa ayo mu marobine kubera arimo za siro ya nk'inzuki zose zigapfa kubera nta bumenyi tubifitiye cyangwa se zikicwa n'imiti iterwa mu nuzi iterwa mu myaka ibyo byose ni ibintu duhura nabyo kubera ko nta buvugi nta mahugurwa tuba tubifitiye no kutagira abadusura ngo badukurikirane nyamara nk'igihe cy'umusaruro ukajya kubona ukabona nk'abantu bo mu mishinga baraje nka za risa n'imbarisa bigeze kuza
baje ibazo nk'ibyo barambwira ngo ubuki bwanjye ngo ushaka kubyo bugera ko urashoboka kubera ko mfite imizinga 40 ya kijyambere ubwo nicyo bambwiye barambwira ngo iho bugiye ngo bisaba ko natwe batugeraho muri raporo bakayitanga ariko ibindi bindi bakomeza bavuga ko mu minsi yashize inzego z'ubuyobozi z'aka karere zabegereye kugera gashobora kuba bakibumbira hamwe gusa bakavuga ko ntacyo byigeze bitanga ikintu gusaba kugira ngo aborozi b'igiti cyabo nibura habe igipimo kugenderwa cy'imizinga buri muntu yakemererwa kugira nibura leta igihe kimufasha bakavuga ati kugira tugufashe nibura ugomba kuba ufite imizinga ya gakondo ya kijyambere ahanini ni nk'icyo gihe nasaba kuko niyo baje kudusura n'abo bashinzwe nanjye sanimba inesa w'ubushakashatsi baza bakuga ngo umuntu guhera ku mizinga 10 kuzamura niwe twemerewe gusura tukibaza nimba ufite umuzinga wamusura icyataba n'imizinga yemewe niyo baza twabaga mu yakare yitwa kangiza gusenya nta bikorwa bifatika byari bihari kuko n'abantu b'imirenge bari bari yari nk'impuzamakoperative ubwo rero bijyanye n'imiyoborere wari uriho yavuye w'uwamusimbuye yita bisenyuka gutyo kuko hari igihe haba hari umuyobozi uriho biyumvamo yavaho w'umusimbuye ntibamwiyumvemo icyo gisanga icyahise ikintu dusaba ni ukugira ngo aborora inzuki ku giti cyabo nibura habe igipimo ngenderwaho cy'imizinga buri muntu yakemererwa kugira nibura leta igira ikimufasha bakavuga ati kugira tugufashe nibura ugomba kuba ufite imizinga ya gakondo ya kijyambere ahanini ni nk'icyo ngiye nasaba kuko niyo baje kudusura n'abo bashinzwe banki sanimba inesa b'ubushakashatsi baza bakuga ngo umuntu guhera ku mizinga 10 kuzamura niwe twemerewe gusura tukibaza ngo nimba ufite iyo mizinga wamusura icyataba n'imizinga yemewe iyo baza bagasura bakanagukurikirana ariko wenda wikorera ku giti cyabo kuko bisaba umwanya munini uhagije ukabimenyera ubuzima bwabyo nk'uko umuntu akurikiranika muri koperative rero uwo mwanya ntushobora kuboneka kubera gusikana ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Ngoma ku cyo baba bagiye gufasha aborozi b'inzuki kugira ngo izi nzuki zabo zireke gupfa ntibyadushobokera Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda akanyamuneza ni kose ku banyeshuri biga muri Wisdom Center ikigo giherereye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Bugesera nyuma y'uko bari bamaze gushyikirizwa indangamanota zabo nk'uko abo twaganiriye babidutangarije nitwa Isimbo Dre kuri ubu biga mu mwaka wa gatandatu imyigire yagenze gute mwaka wa mbere dusangiye imyigire yanjye nyine ni mu wa mbere kuhera ubu ngubu yatangiye neza yego ariko nta kiza gusa haza n'utudifikulite duto nyine kore nyanya ariko ubundi myigiranye yagenze neza cyane amata arahari pe 33 ndabi niyo bizeza ndabizeza intsinzi kandi zaboneka nge ku bintu byose twabashije kwiga kuva mu mwaka wa mbere kugeza ubu ngubu abarimu batubaye hafi kandi nizera ko amanota yo tuyiteze neza kandi azaza ari 33 ntabwo bufite ntabwo nicyo ushingira uvuga ko ntabwo bufite nshingira ku by'abarimu banjye banyigishije kandi n'imyitwarire yacu nayo irabigaragaza n'amanota yacu arabigaragaza nk'ubu kuri njyewe rwose nta kibazo wenda kumwe umwana bafite nk'ikibazo mu masomo runaka ngiye kuri ubu mu masomo 5 wenda nta somo nshobora kujya munsi ya 95 mu cyare kandi ndabyizeye neza bizashoboka hamwe n'Imana ababyeyi baba banyeshuri biga muri Wisdom Center nabo bakaba bagize icyo batangariza itangazamakuru impamvu nahisemo ko abana banjye baza kwiga ahangaha ni ukubera uko bigisha aho imaze kumva ababyeyi nari nsanze hano umusaruro wahabona abana bavuga indimi zombi neza icyongereza igifaransa ubu bongeyeho n'igiswahili ubwo rero ibyo ngibyo bitera kuraje umubyeyi kumva yuko umwana we yakujya ku ishuri nk'iringi muri aka gace P6 baratsindisha cyane abana bose ku kigero cyiza abana benshi usanga bujuje
gasanga bake banyuma ari batakuzuza cyangwa se nabo bakagana mu kuzuza ahandi mpamvu yo guhitamo ko umuntu yazana umwana we hano uretse insinzi haboneka. Eh, nitwe Ingabire Geraldine, nkaba mfite abana babiri hano muri iki kigo cya Wisdom Center, wiga muri P4 n'wiga muri P3. Iki kigo ni ikigo cyiza cyane, gifite abarimu b'inzobere, abana bafite discipline. Ikintu cyankuruye rero hano baratsindisha cyane, bagira abana amanota menshi cyane. Abana banjye bagomba kugendana n'iyi gahunda y'iki kigo kugeza vakansi zose zirangiye. Niki cyo kwishimira mu muri rusange nk'umubyeyi? Twishimira amanota abana bacu bari kugira, cyane cyane abiga muri P6 bari gutsinda cyane ku kigero cyo hejuru. Uwashinze iki kigo nawe akomeza agira icyo avuga, ndetse akagaragaza ko biteguye kuba bagira icyo bongera mu bijyanye n'imyigire y'abanyeshuri. Nitwa Musene Vincent, aho ni Principal of Wisdom Center. Uyu munsi twashoje umwaka w'amashuri 2024, tukaba twakoze graduation y'abana ba top class hamwe n'aba P6. Top class tukaba dufite abana 48, hanyuma tukaba dufite aba P6 bashoje abana 52. Muri rusange ikigo cyagenze neza kabisa ku buryo bushimishije. Ngira ngo bibona ko n'ababyeyi bishimye, nta bibazo twagize muri iki gihembwe, kuko ubushize twari dufite ingaruka za Covid n'iki, ariko kugeza ubu ngubu biragenda neza cyane. Wisdom ni ikigo kitari mu mujyi wa Kigali, ariko muri rusange dukompita n'ibyo bigo, ku buryo abanyeshuri bacu batsinda neza ku buryo buhagije, n'ababyeyi bifuza kuzana abanyeshuri aha ngaha cyane, kubera ko imyigisho ni myiza cyane, staffs bacu ni beza cyane, abanyeshuri bameze neza. Icya mbere ni ikigo gifite kigisha mu ndimi zose. Twigisha mu Cyongereza, twigisha Ikinyarwanda, tukigisha Igiswahili, twigisha Igifaransa, twigisha na ICT. Ngira ngo mpamvu tumaze kubaka ishuri rya ICT, umwaka utaha ICT izaba ikomeye cyane. Yewe turanifuza ko turanegosiya n'abantu tujye tuzane umwihariko ukomeye wo kwigisha Igishinwa. Rero ndibaza ko umwaka utaha tuzigisha Igishinwa mu ishuri ryacu. Aha kandi akaba akomeza agira icyo avuga ku bijyanye n'amasomo azatangwa muri ibi biruhuko. Ababyeyi turabasaba ko ubwabo ngira ngo ishuri risigaye ryivugira. Imbogamizi twari dufite zarashize, ikigo kiri stable. Icyo dusaba ni ababyeyi ko bazana abana, bakazana abana bakazana ku gihe, tukongera tukabasaba ko mu kiruhuko babitaho, bita ku babyeyi, bita ku banyeshuri, kuko iyo umunyeshuri utakiba mu kiruhuko tuba tubafite. Ariko iyo habaye uburangare gatoya, usanga abana bataye umurango w'imyigishirize. Turasaba ababyeyi ko badufasha, yewe turashaka n'ababishoboye bumva badafite umwanya kuba bazana hano, tukaba tubafite. Ubu twebwe tubiteguye ko twaba tubafite muri iki gihe cya long term, ibintu by'igifungo kirekire. Abana bacu iyo utwemereye kugira ngo tuba dufite mu kiruhuko, ni ukuvuga ngo abana bararya, abana baranywa, bagakina, bagahabwa umuco, bagahabwa siporo, bagakora imikino nyarwanda. Ibyo bita ku buryo bw'umwihariko, ku buryo umwana ntagira kugira ko tubagurira neza, abashinzwe kubareba barahari, nta kibazo muri rusange bagira. Niba abiga muri Wisdom cyangwa n'abandi biga ku buryo uwo ari we wese utuye bugufi yacu, akaba yifuza ko twaba tumufatiye umwana igihe cy'ikivuko, yamuzana nta kibazo. Remy Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda, mu Karere ka Bugesera.